Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Nashimwe kandi yasingizwe imana amaro n'umugisha nibisakare kwasozereje intumwa n'abahanuzi intumwa yacu Muhammad we nabiwe n'abasangira ngendo be n'abakurikiye inzira y'igororotse n'abazakomeza gukurikira iyo nzira kugeza ku munsi wa nyuma. Nyuma yo kwiragiza Uwiteka no gusabira amaro n'umugisha intumwa yacu kuri uyu munsi twifuje kuganira kuri somo cyangwa se ku gikorwa kidakunze guhabwa umwanya munini cyane hano iwacu mu Rwanda ariko gifite agaciro gakomeye cyane mu dini ya Islam. Nitugihuza n'igisibo cy'ukwezi kwa Ramadan bikarushaho kugira agaciro gakomeye cyane. Icyo nta kindi ni somo rijyanye na umra cyangwa se igikorwa kijyanye na umra. Umra ni iki? Umra ni umutambagiro mutagatifu muto umutambagiro mu mategeko y'idini ya Islam. Umwanya ufite nuko ari itegeko inshuro imwe mu buzima bw'umuntu. Abantu benshi bagiye gukora umutambagiro mutagatifu tumenyerewe hija babanza gukora uwo mutambagiro wa umra kubera ko bawukora mbere y'uko bakora igikorwa cya hija nyirizina, kuko ntabwo wakora hija utarigeze gukora umra. Niyo mpamvu umuntu utarigeze akora umra aba agomba kubanza kuyikora kugira ngo abone gukora igikorwa cyangwa se umutambagiro mutagatifu tumenyereye ari wa hija. Umra rero nyuma yo kumva no kumenya icyo bisobanuye ko ari umutambagiro mutagatifu muto, tugomba kureba uburyo ukorwa, tukareba ahantu ukorerwa n'igihe uwo mutambagiro ukorerwa. Umra ikorerwa Makka kubera ko niho hari ingoro y'Uwiteka Kaaba, ari nayo umuntu azungurukaho inshuro zirindwi yarangiza akajya hagati y'imisozi ibiri ya Safa na Marwa nayo akahagenda inshuro zirindwi yarangiza akogosha cyangwa se akagabanya umra ibirangiye. Birumvikana ibi yatangiriwe n'umugambi ugomba gufatirwa ahagenewe gufatirwa umugambi wa hija nk'ibisanzwe, hanyuma umuntu akerekera ku ngoro ntagatifu y'Imana iri Makka agakora umra ari uwo mutambagiro wo kuzenguruka Kaaba inshuro zirindwi ndetse akanagenda hagati ya Safa na Marwa nabwo inshuro zirindwi yarangiza kogosha cyangwa se akagabanya bitewe n'uko yaba yabishatse. Umra ibirangiye ni ukuvuga ngo umra birahagije ko yakorwa mu gihe cy'umunsi umwe ndetse no mu masaha makeya umuntu akigera i Makka yahita yikora ikarangira. Igihe cyo kuyikora cyo umra ntabwo iteganyijwe igihe runaka nk'uko tuzi ko hija ikorwa mu gihe kigenwe mu kwezi kwa Dhulhijja, ariko umra yemerewe gukorwa igihe icyo ari cyo cyose umuntu abashije kugera i Makka agakora umra. Ndetse niyo umuntu yaba yagiye afite ibikorwa runaka bimujyanye ashobora kubanza gukora umra, yamara gukora umra agajya gukora ibikorwa bye bimenyerewe cyangwa se byamujyanye mu buzima bwe busanzwe bwa buri munsi. Umra rero ugereranyije n'umutambagiro mutagatifu iyo iroroshye kubera ko yo ikorwa mu gihe gito cyane gishoboka, mu gihe hija ishobora gutwara igihe kinini, ariko umra yo ikorwa mu gihe gito cyane. Si ngombwa ko abantu bagera ahandi hantu we na nko kujya i Madina, umra birahagije gusa kuyikorera i Makka ikarangira. Nanubwo ni ngombwa gukora ingendo zo gusura ahantu hatandukanye bitewe n'umwanya umuntu yaba afite. Bisobanuye iki rero? Umra muri Ramadhani igira umwihariko ukomeye cyane kubera ko intumwa y'Imana Muhammad Imamaro n'umugisha yaratugaragarije yuko umra muri Ramadhan iba ifite agaciro kangana na hija. Al umra fi Ramadhan ta'dilu hajj. Bisobanuye ngo umra muri Ramadhan iba ingana na hija. Ariko kungana na hija wenda byumvikane neza, kungana na hija ni ukunganya ibihembo, ntabwo ari ukuvuga ko ijya mu mwanya wa hija. Niba umuntu atari yakora hija ye y'itegeko, iyo atari yayikora
agakora umra nubundi yo hija abategetswe kuzayikora ariko mu rwego rw'ibihembo umuntu wakoze umra muri Ramadan abona ibihembo bingana n'ibyo wakoze hija mu minsi isanzwe ya hija by'umwihariko nubwo wenda muri ibi bihe turimo abantu batarimo kujya gukora umra kubera impamvu twese tuzi ariko igihe kizagera ibi bihe abantu tubisohokemo tutangire gusubira mu buzima busanzwe icyo twakwibutsa abantu nuko bagomba kubishyiramo imbaraga ndetse no kumva yuko ari igikorwa kandi igikorwa kibareba ndetse niyo umuntu yakoze umra akajya gukora hija ashatse ntago yakongera gukora umra cyangwa se yakongera gukora umra iyo umra kuri we ikaba ari igikorwa cy'umugereka kuko umra yitegeko aba yarayikoze bisobanuye ko niba tubona abantu bagera ku ijana babiteguye gukora umutambagiro mutagatifu wa hija twakagombye kubona abarenza abo ngabo biteguye gukora umutambagiro mutoya wa umra kubera ko icya mbere cyo wo ukorwa mu gihe gitoya niyo umuntu aba afite igihe gito gishoboka ya ukora ushobora kugenda iminsi wo kugenda no kugaruka iteganyije hanyuma ugashyiramo no gukoramo umra bikarangira ugatana ngo ari nka hija igomba gufata iminsi runaka yo kubanza kuyikora no kuyitegura no muri ya misi yayo iteganyijwe umra wagenda ukayikora wana kwifuza no gutaha uwo munsi ukongera ugataha uwo munsi kandi umra wayirangije bisobanuye ko n'agaciro ko gukora umra cyangwa ikiguzi cyo gukora umra nacyo kiri hasi cyane ugereranyije n'ikiguzi cyo gukora hija kubera ko ari n'igihe bitana gusaba n'ibintu byinshi bijyanye n'amacumbi maka na madina nk'uko bikorwa muri hija cyangwa se bijyanye n'ibizagutunga mu gihe uzamara aho hantu nk'uko bikorwa muri hija kuko byo biba bisaba ubushobozi bwinshi bizagutunga wishyura amamodoka azakuvana ahantu hanaha kujyana hanaha ariko ibyo byose muri umura ntabibamo umura ni ukugenda ukagera mu gihugu cya Arabia Saudite niba wageze washyikiye ku kibuga ugafata imodoka ikakujyana i Maka ukagenda ugakora umura warangiza ukongera ugahaguruka ukaza ugasubira ku kibuga ukurira indege ugataha ntabwo ari agaciro rero gakomeye cyane ariko nanone iyo witegereje mu Rwanda usanga abantu tutari twasobanukirwa cyangwa se ngo duhe imbaraga zikwiye igikorwa cya umra twakagombye gukora mu buzima bwacu nk'itegeko cyangwa se nk'igikorwa cy'umugereka mu gushaka ibyiza abantu bakora ibikorwa byinshi byiza barasiba rimwe na rimwe abifite bagatanga zaka cyangwa se bagatanga na sadaka ababishoboye bakajya gukora hija ariko iyo ugarutse ku gikorwa cya umra usanga iwacu bitari byaba umuco twari twamenyera ndetse yewe n'uburyo bwo kubitegura ntabwo hari abaho uburyo bwiza bwo kubitegura kugira ngo abantu bifuza kujya gukora umra babe bakwiyandikisha babikore n'ababibwiwe bawumva ko hari bakagombye kurindira kujya gukora hija ku gihe cya hija ariko ushobora kutabona ubushobozi bwo kujya gukora hija ukabona ubushobozi bwo gukora umra kandi nabyo wabikoze wabihemberwa ndetse unabikoze no mu gihe cyiza nk'uko twari tumaze kubivuga mu kwezi kwa Ramadan wabibonera igihembo cy'uko wakoze hija nubwo bitavanaho ya hija y'itegeko nyine nk'uko nabivuze umuntu agomba gukora ikindi nanone kubirebana na umra umra nk'uko twabivuze ikorwa mu bihe byose igihe cyose umuntu yagerera i Maka yemerewe gukora umra yemerewe gukora umra yagiye yabigambiriye nta kindi umra isaba mu nkingi zayo turi buze gusobanura cyane harimo umugambi ugomba gufatirwa ahantu habigenewe hagomba gufatirwa umugambi n'ubundi ku muntu wifuza gukora umutambagiro mutagatifu cyangwa se umra niho intumwa y'Imana yagiye igaragaza mu mvugo yayo ivuga iti hunna na hunna wal man ata ala nhina liman arada al umra aw al hajj aw hantu hagomba gufatirwa umugambi haragenwe ku muntu wese wifuza gukora umra cyangwa hija niho hagomba kubanza gufatira umugambi inkingi ya kabiri ni wa mutambagiro ari byo bita tawaf inkingi ikaba ari uko ugomba kuzenguruka inshuro zirindwi kuri Kaaba uhereye ku buye ry'umukara akaba ari naho usoreza izo nshuro zirindwi hanyuma inkingi ya gatatu ni ukugenda hagati ya Safa na Marwa uva ku musozi wa Safa ukagenda ukagera kuri Marwa iyo ikabarwa nk'inshuro imwe
wava ku musozo wa Marwa ugaruka ku Safa ikaba inshuro ya kabiri ukabikora inshuro zirindwi no kuvuga ngo igikorwa gitangirira ku musozi wa Safa kikarangirira ku Marwa kubera ko ubagiye ubara inshuro imwe imwe uri kugiye ku gice kimwe cyaho hantu izo nkingi umutambagiro mutoya wa Umra uzihuza nanone n'umutambagiro mutagatifu wa Hija tumenyereye ariko kuri Hija hakiyongeraho al-wuqufu bi Arafa guhagarara Arafa byo bitaba biri muri Umra kubera ko Umra ikorerwa Makka kugeza irangiye hari rero ibindi bikorwa nko kogosha cyangwa se kugabanya no muri Hija birakorwa ariko kuri Umra nabwo iyo urangije kuzenguruka kuri Kaaba no kugenda hagati ya Safa na Marwa ukurikiza igikorwa cyo kogosha Umra ikaba irarangiye Umra intumwa y'Imana Muhammad Imana imamara umugisha yakoze Umra ariko Umra zose yakoze hafi ya zose uko arenye yazikoze mu mezi matagatifu uko ari izo Umra zose nkuko yagiye azikora ndetse nashishikariza abantu gukora umutambagiro mutagatifu cyane cyane mu gihe nako umutambagiro wa Umra cyane cyane mu gihe cy'ukwezi kwa Ramadan impamvu mu kwezi kwa Ramadan twayigarutseho nuko umuntu ayihemberwa bingana nuko yakoze igikorwa cyahija nyirizina nk'igihembo cyacyo icyo rero twakwibutsa abantu muri rusange nuko mu byo batekereza no mu byo bashyiramo umugambi wo kuba bakora mu buzima bwabo bwa buri munsi nkuko abantu batekereza bagafata umwanya bakibaza kuri Hija bakayitegura bagashaka ubushobozi kugeza ubwo wenda babuboneye bakageza igihe cyo kugerayo ni nuko nabwo abantu bakagombye kujya batekereza bagakora bakanashaka n'imbaraga n'ubushobozi zo kujya gukora Umra kubera ko Umra nayo ni itegeko nubwo ari itegeko inshuro imwe ariko izindi nshuro zindi zikurikiyeho biba ari igikorwa cy'umugereka nk'ibikorwa bindi bisanzwe by'umugereka abantu bakora kandi babonamo ibihembo byinshi kandi bitubutse hari igihe abantu batekereza kuruhuka bagatekereza gufata umwanya wo gutembera bajya ahantu hatandukanye mu rwego rwo kuruhuka nkeka ko umwanya mwiza wo kuruhuka kwiza ari uko waruhukira ku ngoro y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala niba uteguye urugendo ruzagutwara ubushobozi runaka ntabwo Islam ikubuza kuba wagenda ugatembera ukajya ku nyanja ukajya ku mazi ukajya ahantu ubone ibintu bigushimisha bikuruhura ntabwo Islam ibibuza ariko nanone icyo Islam ishishikariza nuko ibyo bikorwa bishobora kuba byagutwara umutungo rimwe na rimwe atari n'umutungo mukeya ndetse n'ingendo n'imvune z'ingendo uramutse ubikoze ugana ingoro y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bya bintu byose wabibona n'ubundi wakwicara ugatuza ukaruhuka kubera ko Uwiteka niwe waguha ikiruhuko gihagije cyane mu gihe waba wicaye ku ngoro ye waba wicaye uri umushyitsi w'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kubera ko n'ubundi umuntu ugiye gukora Umra aba agiye ari umushyitsi w'Uwiteka Uwiteka rero akakwakira mu ngoro ye ntagatifu ariyo Makka hariya kuri Kaaba hanyuma akwakirije amasengesho waba ugiye gukora yo kumugaragira uzenguruka ku ngoro ye ntagatifu inshuro zigera kuri zirindwi ujya hagati ya Safa na Marwa uhakorera ibikorwa bitandukanye birimo ubusabe butandukanye ndetse birimo n'amasengesho atandukanye ibi ngibi ubwabyo ni igikorwa kiba gikomeye cyane umuntu yakagombye guharanira no gushyira mu ngamba ze z'uko yabitegura kugira ngo azajye gukora uwo mutambagiro mutagatifu yaba ari uwahija cyangwa se wa Umra ingoro y'Uwiteka iyo tuyiganiraho ndetse tunagaragaza yuko ari ahantu umuntu yakagombye guharanira kugera no kubari no kuhicara ubwaho ntabwo ari ukuyireba gusa nk'inzu uretse ko n'ubwayo kuyireba bihagije nkeka ko Kaaba
ndetse n'umusigiti wa Maka n'umusigiti ubwawo no kureba ubwawo byashimisha n'umuntu kureba gusa turetse wenda no kuvuga ngo kuhakorera ibikorwa bitandukanye n'ubwawo uburyo te wubatse ubona ko koko ari ingoro y'Uwiteka ubona ko koko uyu muntu ahari aruhuka aba yumva mu mutima we hatuje kubera ko aba yaje agana Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ariko noneho harimo umwihariko ukomeye cyane yuko umuntu ubwabyo kwicara aho hantu kuhakorera isengesho ubwaryo tubwirwa n'intumwa y'Imana Muhammad Imana imabona n'umugisha itubwira yuko isala ku musigiti wa Makka ibingana ni sala 100,000 byo mu misigiti yindi isanzwe isala 100,000 ku sala imwe wakoreye mu ngoro y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nkeka ko nta kuba umushyitsi mwiza kw'abakurenze uko nguko nta kwakirwa kw'abakurenze uko nguko aho gusa wasari isala imwe ukayihemberwa isala 100,000 abamenye mu gusobanura iyi hadithi bagaragaje yuko intumwa y'Imana yavuze ngo as-salatu fi masjidi hadha as-sala bin nakira cyangwa se uburyo yakoreshejwemo ntabwo bisobanuye isala y'itegeko ni isala yose wakorera ku musigiti wa Makka iyariyo yose wahasarira tarawe ugwaje muri Ramadan ushobora kujya amahirwe yo kuhasarira tarawe wagiye mu minsi ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadan ushobora kuhagirira amahirwe yo kuhasarira ni sala y'ijoro ariyo tahajudi ibyo byose buri sala yose wakorera aho ngaho na za sala zindi eshanu zisanzwe za buri munsi dusanzwe dukora ibaze gusari isala ya dhuhuri ku musigiti ku gihe kimwe nk'icy'abandi basariye ku yindi misigiti yindi isanzwe wowe ukabona ibihembo ukandikirwa adhuhuri 100,000 undi yandikiwe adhuhuri imwe nkeka ko ubwabyo kubyumva byakongerera no kuruhuka no kuba uri umushyitsi mwiza w'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala akwakiriye mu buryo bw'icyubahiro kandi aguhaye imigisha utari bubone iyo utaza kuza kuyikorera aho ngaho utari bubone iyo utaza kuza kugera kuri iyo ngoro y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nk'uko nabivuze ubushobozi ntabwo ari cyo kibazo ahubwo abantu kubyumva kumva uburemere bw'icyo kintu kumva agaciro k'icyo kintu kumva n'ibihembo Uwiteka agenera umuntu wakoze icyo gikorwa nicyo cyakagombye kuza ku mwanya wa mbere kuruta uko watekereza ku bushobozi kubera ko ubushobozi kenshi na kenshi dutakaza mu bintu byinshi budafite agaciro gakomeye Makka iyo ugiye gukora umra nkeka ko niyo wakwishyura itike gusa yonyine ugiye muri Ramadan niyo wakwishyura itike yonyine ntibigusabe no kujya gushaka ibindi bintu bindi ngo amacumi ngo n'ibindi ibyo byose ntabwo byaguhagarara ubushobozi nko mu minsi yindi isanzwe yahija kuko ho haba ariyo n'abantu benshi no mu buryo bwinshi muri Ramadan abayisilamu bagukorera ikramu nkeka ko buriya nibigutunga ntabwo wabikenera wageze Makka kuri buriya butaka butagatifu nk'umushyitsi w'Uwiteka nkeka ko utanavunwa n'ibyagutunga muri iyo minsi waba wagiye gukoramo umra igihe wagiye mu minsi mitagatifu y'ukwezi kwa Ramadan usanga ibihugu bimwe na bimwe ari nabyo mvuga ko wenda abantu amahirwe bayatandukanye bitewe n'umubare mwinshi w'abantu bagira w'abayisilamu ibyo bihugu byagiye bigenerwa umubare runaka w'abantu bagomba kuza gukora umutambagiro mutagatifu mu rwego rwo kugira ngo urumva abayisilamu ukuntu bangana niba abayisilamu bageze kuri miliyari abashobora kubona ubushobozi bwo kujya gukora hija niba bagera nko kuri miliyoni n'ijana wenda bashobora kuba bajyayo ntabwo babasha kwakirwa bose icyarimwe kuri buriya butaka butagatifu bwa Makka nta nubwo babasha kwakirwa icyarimwe ahakorerwa ibikorwa nyirizina bya hija niyo mpamvu usanga ibihugu bimwe na bimwe babigenera umubare runaka ugenwe bitagomba kurenza cyane cyane ibihugu bifite abayisilamu benshi mu Rwanda ntabwo ibyo ngibyo birabaho kuko nabo baduha ntabwo tubagezaho
niba twemereye kujyana abayisilamu 200 ntabwo turageza ku bayisilamu 200 niba mvuga usanga bimwe mu bihugu bashaka kunyura ku bitaka by'ubutaka bw'ibindi bihugu kugira ngo bagire amahirwe yo kujya gukora umutambagiro mutagatifu usanga umashobora no kugerageza amahirwe inshuro zigeze no kuri 5 atari yagera ayo mahirwe kujya gukora umutambagiro mutagatifu usanga rero muri ibyo bihugu abantu babona ko ayo mahirwe kuyabona rimwe na rimwe bigoranye bagahitamo kuza gukora umra maka kuva intumwa y'Imana Ibrahim alayhi salatu wasalam Imana yamutegeka guhamagara abantu kuza gukora umutambagiro mutagatifu ntabwo abantu bari bahagarara keretse mu bihe bidasanzwe no muri ibi bihe turimo bikomeye abantu babashije gukora umutambagiro mutagatifu wenda bakeya ariko babashije kuwukora ndetse na umra barabasha kuyikora uyu munsi bakeya ariko barabasha kujyayo dusaba Allah yo kuyatuvaniraho izo mbogamizi kugira ngo nabandi babyifuza no mu bindi bihugu bindi bazabashe kujyayo kandi bitabagoye ariko nanone innamal amaru binniyat buri gikorwa cyose kigendana n'umugambi iyo umuntu yagambiriye uwiteka aramushoboza kandi nkuko nabigarutseho ntabwo ikibazo gituma abantu batajya gukora umra ari ukubera ko badafite ubushobozi kuko niba tubona abantu bageze ku 100 bagiye gukora hija umra twakagombye kubona bageze nko kuri 200 cyangwa 300 kubera ko ubushobozi bwa umra bushobora kuba bwangana na kimwe cya kabiri cy'ubushobozi bwa hija ahubwo ikibazo ni ugusobanukirwa no kumenya agaciro n'uburemere bw'icyo gikorwa nyirizina kugira ngo umuntu abashe kuba yagikora kandi agiherwe ibihembo bikomeye cyane usanga rero abantu rimwe na rimwe hari ibikorwa twirengagiza kandi babiri mu bikorwa by'ingenzi mu idini kandi bikomeye ntabwo uyu munsi abantu bakigirwa inama kenshi cyangwa se bagishishikarizwa kenshi cyane gusari kubera ko bamaze kumva ko gusari bitabavuna bitabagoye barabikora ariko nanone ntabwo ari bose babikora niyo mpamvu abantu bakibutswa bagishishikarizwa gukora isala mu buryo bumwe cyangwa se ubundi n'ubundi bizakomeza kugumaho ariko n'abantu bajye bafata n'umwanya nanone bashishikarizwe n'ibindi bikorwa bindi byiza bihari abantu babisobanukirwe bamenye agaciro k'ibyo bikorwa babizirikane banabitegurirwe dusaba yuko n'amatangazo yakwiyongera umuryango w'Isilamu mu Rwanda nkeka ko wateguye igikorwa kijyanye no kuba abantu bakora umra ariko usanga uburyo wenda kivugwamo cyangwa se gitangazwamo bitangana n'igikorwa cyahije kuko igikorwa cyahije cyo abantu bamaze kukimenya no kugisobanukirwa byaba byiza yuko n'igikorwa cya umra abantu bagisobanukirwa mu rwego runaka ku buryo babyumva bakumva ko ari ikintu cy'ingenzi umuyisilamu umwemera Imana yakagombye gushyira mu mugambi we mu genamigambi rye avuga ati Imana nishoboza ikangeza igihe runaka cyane cyane ko umra yo nta n'igihe runaka ifite gusa abantu bashobora kugenda bakavuga ati wenda niba dushaka kuzagendera icyarimwe dushobora kuzagenda mu gihe runaka bakacyumvikanaho ariko uramutse unagiye mu gihe icyari cyo cyose ku munsi uwo ari wo wose wabasha kubona uburyo bwo kugenda wakora icyo gikorwa cya umra umra nk'uko nabivuze ntabwo yari kubita afite agaciro intumwa y'Imana Muhammad Imana imana n'umugisha ngo ikore umra zigera kuri enye inshuro enye zose intumwa y'Imana yakoze umra ariko iyo ugarutse ku gihe yakoze hija yakoze inshuro imwe gusa kubera ko intumwa y'Imana mu mwaka yakozemo hija nyuma yaho ntabwo yongeye kugeza ku yindi hija yindi igihe cyo kugera ku yindi hija yindi cyageze intumwa y'Imana yaritabye Imana intumwa y'Imana rero yabitweretse mu gaciro mu mvugo zayo zitandukanye mu bihembo bitandukanye umuntu abona kuri umra niyo mpamvu natwe twakagombye gushishikariza abayisilamu ndetse tunabibutsa tunabereka ibyiza by'icyo gikorwa abantu bagatangira bagatinyuka kuko nkeka ko uyu munsi kuba bidakorwa nuko abantu batarabitinyuka abantu rero nibatinyuke batinyuke bakore ibikorwa bibagirira akamaro bibaha ibihembo byinshi kandi batabona mu bihe bindi cyangwa se batanabona baramutse badageze kuri ubwo butaka butagatifu urumva urahemberwa umra ugahemberwa n'izo swala zose uri buhakorere nanone icyo twakwibutsa twakongera gushishikariza nanone nuko umuryango w'Abisilamu mu Rwanda wategura igikorwa cya umra mu buryo bwiza nkuko nanone utegura mu buryo bwiza igikorwa cya hija ndetse bakanayitabira nk'ibikorwa
byiza bakora mu buzima bwabo bwose bwa buri munsi. Dusoza rero turasaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yuko yadushyira mu bagaragu be beza kandi abagaragu bakora ibikorwa byiza byishimirwa n'Uwiteka. No muri ibyo bikorwa byiza byishimirwa n'Uwiteka harimo igikorwa cya umra ndetse tukaba mu bashishikarira kugikora Uwiteka akaduha ubushobozi n'imbaraga zo kuba twabasha gukora icyo gikorwa. Hanyuma mu gusoza nkaba mbifuriza amahoro y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ngira nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nyagasani abashyire mu bo yakira ibikorwa byiza igisibo ndetse n'ibikorwa bindi bitandukanye. Akaba ari aho ngaho nsoreje ikiganiro.